rwiyemezamirimo Nshimiyimana Innocent wamenyekanye cyane ku izina rya Kiruhura yashyinguwe nyuma yo kwitaba Imana azize uburwayi. Kiruhura yaguye mu bitaro bikuru bya Kaminuza bya Kigali CHUK tariki ya 30 Gicurasi 2020, akaba yarahamaze iminsi ine ari muri koma. Uko guta ubwenge ngo byaturutse ku kibazo cy'umuvuduko w'amaraso yajyaga agira, kuri iyi nshuro kikaba cyaratumye imitsi yo mu mutwe yangirika bimuviramo urupfu. Kumusezeraho bwa nyuma byabaye kuri uyu wa gatatu Kamena 2020, aho yaratuye ku Gisozi mbere yo kujya gushyingurwa mu irimbi rya Rusororo. Uyu Nshimiyimana Innocent bakundaga kwita Kiruhura yakoreraga ku Kacyiru. Abazi amateka ye bavuga ko yabanje gukorera ku Muhima naho hazwi nko kwa Kiruhura, ari naryo zina rya nyiraho wa mbere, ariko uwo Kiruhura nyirizina akaba yaritabye Imana kera. Nshimiyimana ngo yaje kuhavajya gukorera ku Kacyiru ashaka no kwimukana rya zina rya Kiruhura, ariko ahinduraho gato aho kuhita kwa Kiruhura ahita Kiruhura. Gusa ibi ntibyigeze bikoma mu nkokora bamuganaga, kuko bakomeje kumusanga naho yimukiye. Nubwo na Kiruhura wa mbere yamamaye, uyu Nshimiyimana Innocent ngo yaramaze kugira ubwamamare gusumba ubw'uwa mbere. Yaba byashobokaga ngasaba Imana ikansubiza ikamunsubiza byibura iminota ibiri namubaza nti ese nkumbuye nk'uko ngukumbuye. Twari twarasezeranye ko nibishoboka tuzajyana, kandi byaba ngombwa ko habanza umwe akaba ari njyewe ubanza. None aranze aransize. Si rero bavandimwe nanone ngo tubisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi Izayi 46 Izayi 41 murongo wa gatandatu. Ni umunsi buri wese mu bunyantege nke bwe, mu marira ye, mu gahinda ke, ni umunsi buri wese abagomba kugira ijambo nibura rimwe. Niba utabona iryo jambo nibura ugafata umuvandimwe ukamuhobera ukamukomeza ukamubwira uti muvandimwe komera, mwana komera, mubyeyi komera, murumuna cyangwa se mukuru wa Innocent komera, umuryango ni mukomere, tugakomezanye. Naho ubundi dushobora guheranwa n'agahinda iyo tutifitemo kwa kwizera, iyo tutifitemo kwa kwemera, nitwigiremo na rwa rukundo. Ku ibyo byose no kuba turanga tungana gutya hejuru ibihe bikomeye turimo ya COVID-19, bavandimwe, ni uko twifite mu rukundo nuko mwifite mu rukundo. Buri wese ntabwo yirebye ngo avuge ngo ya kujya gutabara Kiruhura sinabivamo, kujya gutabara Janine ntabwo nabivamo, reka nigumire iwanjye hato ntawamenya na moto zatangiye n'ibindi n'ibindi. Kriteri umuntu yashobora kugenderaho akavuga ati ntabwo ndi bugere ahantu ni nyinshi cyane, ariko niba turi aha nuko twemera, nuko twizera, kandi dufite n'urukundo. Bavandimwe rero, muri ubwo buzima turimo kandi ubuzima twese tunyuramo, muntu agira ibihe bibiri bikomeye, nako navuga ni bitatu: igihe cyo kuvuka, igihe cyo kubaho, ndetse n'igihe cyo gusanga Nyagasani. Izo nzira rero zo twese tuzazinyuramo, akaba ariyo mpamvu tuba tugomba gutabara abavandimwe bacu, kandi ni umuhango wa gipfura nk'uko tubisanga nanone mu bitabo bitagatifu. Ni umuhango wa gipfura, ariko ukaba n'umuhango wa Gikristo. Bavandimwe rero,
umwanya nk'uyu nguyu ni umwanya nanone wo kuzirikana kuri innocent wigendeye ariko tukanabuzirikana natwe tureba aho dusigaye nyagasani waririye kumva ya Lazaro duhanagure amarira turabigusabye Omwa nyagasani amasengesho yacu ko bagutakiriteka utuharire nyagasani wasubije abapfuye ubuzima duhere umuvandimwe Innocent Nshimiyimana ubugingo bw'iteka turabigusabye umva nyagasani amasengesho yacu ko bagutakiriteka natwe ababajwe n'uyu muvandimwe muvandimwe inshuti n'umubyeyi Innocent dukomereze mu kwemera no mu kwizera ubugingo bw'iteka turabigusabye umva nyagasani amasengesho yacu uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none utubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amen yewe Innocent namumenye mwaka wa 1974 ari nabwo nari maze kubatizwa noneho umubyeyi washimiye Imana Innocent yari umuvandimwe wa papa n'abatisimu kandi bari baturanye ubw'ibyo rero naramurutaga ariko twaraganiraga ndetse ukabona ibitekerezo bye yari afite ntabwo byari bikwiriye n'imyaka yari afite rero ndagira ngo babwire ko mufite utwo dutabo twanditsemo amateka ye ariko rena amateka magufi yombagezeho noneho rero umwirondoro we uburyo buhagije Nshimiyimana Innocent rero yavutse ku itariki 11 z'ukwezi kwa 11 1966 bafite utwo dutabo mwabonye kwanditseho itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere ariko murabizi byakunze kubaho ko abantu bariho amatariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere kubera gufata amarangamuntu ariko n'amavuko ye n'aya ngaya tariki 11 z'ukwezi kwa 11 1966 yavukiye rero mu cyahoze ari prefecture ya Gitarama komine ya Rutobwe segiteri ya Giko Serire kabiri yabyawe rero na bwanerekero Dismasi ndetse na mukamurigo Cesarishya
rero yize amashuri abanza yayize ku kigo cy'amashuri cya Protestanti aho mu rutobwe ariko yiga ndetse nayisumbuye atatu y'imyuga igihe bita gaseraye arangije amashuri rero y'imyuga nibwo yatangiye ubucuruzi uwo murimo w'ubucuruzi yawukoreraga mu cyaro aho yari atuye ariko none yakomeje ubukorikori ndetse n'ubwubatsi cyane aho yakoze muri PSTP Himo wari umushinga mu mwaka wa 1984 ari nabwo rero iyo sosiyete yakoraga mu cyahoze ari Prefecture ya Gitarama kugiye ari umushoropansiye ndetse akora n'ibyerekeranye no kubaka amateme kubera ko yakundaga umurimo cyane nibwo rero nyuma yaho yaje i Kigali akomeza gukora nanone umurimo w'ubucuruzi kuko yari afite inyota yo gukomeza gushaka amafaranga cyane yaje kuba ku Gitega hari Nyamirambo ari naho yakoreye ubushakashatsi bwo gukora umurimo wa resitora yabikoze igihe gitoya aza kuzamuka mu ntera rero ajya mu mujyi wa Kigali rwagati akorana n'umugabo witwaga Gasana wari umurundi kandi yakoranye neza nawe batandukanijwe n'intambara yo mu 1994 intambara irangiye rero inasagarutse mu mujyi wa Kigali akomeza umwuga w'ubucuruzi muri quartier commercial acuruza ibyombo yaje kwagura ubucuruzi bwe rero ashinga restora n'akabari hari aho bita ku Muhima ari naho yamenyekanye ku izina rya Kiruhura kubera kumenya kwakira abantu neza ndetse no gutegura amafi n'inkoko ku buryo bwiza cyane yamye kuzamuka mu ntera rero aho yari amaze kubaka umuturirwa hari akakiro akahagurira ibikorwa bye yakoreraga ku Muhima maze noneho akamenyekana cyane ku buryo n'abanyamahanga baza mu Rwanda babarizaga kwakiruhura kubera amafi yaho uwo mugabo rero ntago yawukoze wenyine ahubwo umuryango wose yarabo batoje kandi barawukunda ku buryo n'umudamu we bakoranaga neza muri ibyo bikorwa byose ndetse n'abana be Nshimiyimana Innocent rero yari umugabo ukunda abantu bose wicisha bugufi cyane wakundaga umurimo cyane utiganda mu bikorwa byose wamuhamagaye ahariho hose ari ubukwe ari ibyago yagufashaga atiganze Nshimiyimana rero arugero buryo hari abantu benshi cyane haba mu mujyi wa Kigali no mu zindi ntara ndetse n'ahavuka iwabo mu rutobwe yafashije urugero akoreye umupe umukozi we akora kuri hoteli we hariya umukobwa amukora ubukwe bwiza nk'uko byagaragariye amaso yacu yakoreye nanone ubukwe umukozi wakoraga kuri hoteli we n'umuhungu ndetse aranamukwerera bikora bakeya kugira ngo umuntu afite umukozi amukorera muhemba najya gukora ubukwe amukorera ubukwe amubakire amushakire nk'amukwerere kugira ngo abikora niba cya cyane yafashije ndetse n'abaturage bakoreraga iwe abagurira amasambu yo guturamo nabyo muri bakintu bitoroshye umuntu agukorera ariko akamugurira isambu akajya gutura akuba ku rwego ndubiye ku bintu bikora bacya cyane yafashije aho bavukana bose ku buryo ntawigeze agira ikibazo mu muryango wabo aho yagabiye inka abantu benshi mu rutobwe noneho inka zajya zibyara izo zibyaye nabo bakaziha abandi Nshimiyimana yaharuje umuhanda uhuza akagari n'imidugudu iwabo
ahavuka kuburyo abaturage bakwiye mu bwigunge abantu kugenderana neza yarihiriye abantu 103 mitore de sante ubwisungane murabyumva umva akora igikorwa cy'indashyikirwa yafashije abaturage bakoreraga iwe abagurira amasambu yo guturamo ndetse yoreje abantu bo mu gace kiwabo ndetse no mu karere ka Kamonyi kose cyane cyane murenge wa Kayumbu abaha insina za kijyambere ku izina za rya Fia niyo abanje kuzigezara mu rutobwe inosa rero yari umufatanya bikorwa cyane wa karere ka Kamonyi ku buryo ari intangarugero niwe wari uwa mbere mu ntara y'amajyepfo mu rwego rw'ubuhinzi ndetse n'ubworozi ngira ngo abakunze ku televiziyo mwagiye mubona atanga ibiganiro ku buryo bwimbitse inosa rero kumuvuga ntabwo ari byo muvuga mwese muramuzi yari umuntu utajya urakara yari umuntu wasekeraga buri wese yewe niyo wamubwira nabi aho kugira ngo arakabwira gusekeraga ni ukuri rero bavandimwe kandi inshuti inosa buriya nta kindi cyagomba gukurikiraho imyaka ye ni 54 niyo Imana yamugeneye inosa kugira ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu 2022 umunsi wa ruriya ndetse n'irasaha ya saa cyenda yaririya ntacyari guhinduka kubera yuko twese dufite igihe Imana izaduhamagarira kandi byabatangaza buri impamvu Imana irayizi ni ukuvuga ngo nuko yamukundaga n'ubundi rero mu by'ukuri twabyo gushimira Imana nk'uko izina rye anishimiye Imana umuryango rero asize ngira ngo ni umuryango nawe wateye ikirenge muke kuko cyo gukora barakizi ntago ugomba guhinwa n'agahinda ahubwo ugomba kwiyubaka ukomeza iterambere inosa yahora hagereje nabo bakomerezaho inosa rero ababonye kuri utwo dutabo yari afite umugore umwe n'abana 4 Imana rero imwakire mu bwami bwayo kandi arukire mu mahoro murakoze yewe inosa yari umuvandimwe inosa ajya gufatwa n'ubugwayi ari ku munsi wa kabiri w'icyumweru gishize murumva ko uyu munsi ari icyumweru kirenzeho umunsi umwe inosa uwo munsi wa kabiri twari kumwe mu kazi kugera saa 10:00 turataha kubera njye nkunda gutaha kare kandi nk'uko amabwiriza y'igihugu abiteganya muri iki gihe cy'ubugwayi bwa corona bwo gutaha kare naratashe ariko kubera nari namusize ari muzima natunguwe no kubona telefone saa 2:30 impamagaye bambwira yuko arembye cyane kandi bamujyanye kwa muganga ariko kubera nari nsanzwe nzi ubugwayi yakunda kugira ntabwo byantunguye cyane navyitwayemo ndirukanga njya kwa muganga aho bari bamutwaye CHK ngezeyo rumva nyuma y'amasaha 4 twari tuvanye natunguwe no kubona ntashobora kuvugana nawe kandi twari tuvanye imbere y'amasaha 3 avuga ubwo namugezeho ndatabaza abaganga turirukanga turishura turakora ibintu byose byo kwa muganga abaganga bakora igikorwa cyabo bagikoze
ariko nkababaza nti se mubona bimeze bite ariko nkagira impungenge kuko icyo bajya gukora cyose babanza kutuhamagara bakatubaza ati tugiye gukora ikintu iki n'iki none mwashobora kubanza mukadusinyira nkaha muri nk'abantu b'umuryango nkumva icyo kintu cyo gusinya nacyo nkumva kinteye ubwoba ariko nk'umuntu w'umugabo twabyifashemo bari kumwe na murumuna we kanyanzira gasinya sinye abaganga bakora ibyawo ariko tukabona umuntu akomeza aremba kuko ntiyashobora kuvuga bamufata n'amaraso ntiyagira ikintu na kimwe ako kanya tuba tumujyanye muri scanner bamunyuza mu cyuma bamunyuje mu cyuma baduha amafoto y'umutwe ariko bakaguma badusobanurira buri kanya uko ibintu bimetse badusobanuriye yuko ati twebwe uko twabibonye umuntu wanyu yagize ikibazo cy'imitsi ijyana amaraso mu bwonko ati iyo mitsi yacitse yaturitse baratwereka nawe tutari tubisobanukiwe ariko barabitwereka turabibona koko icyo gihe twagize ikibazo twese turahungabana bari aho ngaho ariko turigumya abaganga bagahita bavuga ati ariko mwizere yuko ashobora gukanguka ati tubyizere ngore turabamwe tugasenga inshuti zikaduhamagara tugahamagara abavandimwe bose bakaza bukeye bikomeza uko ariko tukabona uko umunsi buca ariko akomeza kuremba ubwo niho nahamagara umuganga w'inshuti yanjye akora muri CHK yize imbere yanjye ndamuhamagara ndayimubaza asanzwe ari umuganga abaga imitwe ndamubaza nti se muga koko ubu twakora iki muganga yarambwiye ati gose ntabwo nakubesha umuvandimwe wanyu iriya ngwara yagwaye y'imitsi yo mu mutwe ati ku isi yose ibaho nta hantu namwe bagira icyo bamumarira ati kiretse gusa imbaraga za nyagasani nizo zashobora kumukura hariya hantu ari ubwo rero twakomeje dusenga twizera yuko nyagasani ashobora kumukangura akaba yabyuka kuko twumvaga inosa ataducika mukuri ku wa gatandatu niho twabonye mugabo akomeza byanka ariko mbere yaho gato yigeze gukoraho gake aranaruka tuvuga ati ngubwo bwa buntu bw'Imana igiye kubukora twumva tugaruye icyizere n'abandi bose turavuga ati koko bwa buntu bw'Imana bushobora kugaragara nyuma akomeza aremba hama kuwa gatandatu aba araducitse mu masaha 9 n'igice nosa yari imfura yari umugabo yabana anje nk'inshuti yanjye ndamwifurije iruhuko ridashira Imana imuhe umunezero impande yayo n'abamarayika azanezerwe iteka ryose murakotse ku rupfu rwa nshimi Imana nosa kubona ibyo umuntu avuga biragoye nkanjye nta nubwo avuga ngo ni uburwayi kuvuga ngo ni uburwayi biragoye iyo urwaje umuntu nibura muranagana mukanavugana njye bibi kimara kuba nageze aho yari ari ariko ndebye umuntu usanga ibyo by'amushingano yavuze twaganiye n'abaganga baratubwira ati nta kindi muganga umwe twaravuga ati pole mwihangane ariko mutegeze ikindi gasane zakora ntabwo njye mfata ngo urwaje mbifata nk'ibindi nyine uza tumaranye imyaka iri hagati ya 2022 njya mbere umuvandimwe ngira naho umusanzu muganenge mu nyakiri umuryango nk'umwana tuba umuryango umwe biraba turaba ngira ngo umuryango nawe usangagamo nk'uko yisanga mu wanjye kandi tukabana n'inshuti n'abavandimwe mu buzima bwose bushoboka hari byinshi rero inosangishije cyangwa namukuyeho ndibuka muri za 2004 cyangwa na 5 badusenyera mu mujyi badusenyera twakoraga ni kumwe na inosa afite andi afite stock tugenda tuyibanamo nge amafaranga nari mfite ashira muri stock ariko anshyira mu kazi k'akoraga turakorana bigeze aho biranga akajya agerekana akazi k'ibyo akora nkakuraho make yo kununga njyanza kujya gukorana mu kazi cyata ahantu babagaga ibintu by'ihene tugacuruza n'inzagwa nge njyayo wasigara mu mujyi bigeze arangwa ati garuka mu mujyi uko twongere tugerageze njye ariko mbona byagenze kuvuga ibyo rero n'umwanya dufite biragoye ntabwo byoroshye gusa Imana igumye murinde kandi abasize
tuzagumya gufatanya dufatikanye cyane ko padri ni bavuze ngo mu kwezi kwa munani yere kuzakora ubukwe twari turimo tuvuga ko ngena tuzakora ubukwe tukabukora umunsi umwe abadamu barabizi twigeze kubiganiraho tugafata sarimwe tugakora ubukwe turi hamwe twembe ariko imana igumye ikomeze umuryango wari gumye dukomeze ndakeka tuzagumya ku rwanda rugamba kandi ntago mpamye ndamye yuko ku munsi wa nyuma nzadufasha hari tugiye kwitekerezwa natwe ko turi na buri wese ndakeka ku munsi wa nyuma imana zadufasha tugasubira ko none tudusigaranye rero ndeka nsoreze kurayo ngayo murakoze si yari umubyeyi wacu gusa twebwe abana be yari n'umubyeyi kuri buri wese nkuko umukuru w'umuryango yabitubwiye yafashije benshi atwigisha urukundo atwigisha kubana n'abantu atwigisha gukomera cyane cyane nko mu nkibi ngibi niyo mpamvu natwe tumwijeje ko aha dusize aha ngaha tuzagumya gukomera kandi tuzamuhesha ishema turabizi ko aho yagiye ari heza ari kumwe n'Imana Data kandi aduhanze amaso mu byo dukora byose kandi twizeye ko hamwe nayo azagumya kutuyobora nk'uko yahoze atuyobora mu nzira nziza urashisho na nyagasani umubyeyi udukunda kanjeja iremeye bimukomere mu mashyi n'umusumba byose akwiriye kuratwa ntoharanire icyiza bavandimwe nkabona b'imana ukwemera n'urukundo bibaranye iteka bityo umubyeyi wacu bizamunyura urashishoza igishimisha imana nyagasani n'umusumba byose akwiriye kuratwa nshuti bavandimwe mbe na mbere mbanje kubasuhuza Kristo Yesu akuzwe nagira ngo mbagezeho ubuhamwa bw'umugabo wanjye nshimiye Imana inosa twabanye muri 1995 imyaka 25 yari ishize twabyaranye abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri bimwe mu byamurangaga yagiraga urukundo n'urugwiro mu bantu b'ingero zose yari inshuti y'abakuru n'abato kuri njyeho n'umwihariko kuko agahinda afite n'intimba ni byinshi ku mutima yaransezeranyije ko azambera papa ariko Imana yamukunze kuturusha yahisemo kumwisubiza ansigiye byinshi namwigiyeho yari umuntu wakundaga kwitanga yababazwaga n'ibibazo by'abandi kubyuka kare akaryama atinze niyo yari intego ye ikiruta ikindi yakundaga umuryango we cyane yahoraga aharanira iteka icyaduteza imbere kandi natwe twamukundaga cyane iyaba byashobokaga ngasaba Imana ikamunsubiza byibura iminota ibiri namubaza nti ese nkumbuye nk'uko ngukumbuye bari twarasezeranye ko nibishoboka tuzajyana kandi byaba ngombwa ko habanza umwe akaba ari njyewe ubanza none aranze aransize kwakira kudahari byarananiye kubyakira iteka mpora numva ko ndi mu nzozi ibyo nakuvugaho ni byinshi ariko igihe ni gito reka ndekera gusa mfite ibyiringiro by'uko tuzongera tukabonana uko twizeye ko Imana yakwakiriye mu mahoro ndagusabira ngo natwe abo usize ujye udusabira kugira ngo tuzagusange aho uri mu ijuru Imana iguhe iruhuko ridashira